Yesu ashimwe cyane nshuti zacu, Yesu nahimbazwe, amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye hirya no hino. Turabasuhuje kandi tubifuriza kugubwa neza mu buntu bw'Imana. Iyo uri mu buntu bw'Imana uba amahoro kandi amahoro asesuye, ariko iyo uri hirya y'ubuntu bw'Imana uba uhangayitse, wibaza byinshi udafitiye igisubizo. Nta mpamvu yo kwibaza byinshi, kuko igisubizo twarakibonye, ni Kristo Yesu. Rero rekeraho kwitekerezaho cyane birenze urugero uburyo, kandi gutekereza udafite igisubizo bikubera ikibazo kiremereye, ukongera ikibazo mu kindi. Rero hereza umwanya Yesu Kristo kugira ngo abe ari we ukuganiriza, abe ari we ukubwira ngo gira utya, bigenze utya, hanyuma uzaba amahoro. Yesu nashimwe cyane. Uyu ni wa munsi wacu rero wo guhumurizanya, kubwirana ibyururutse umutima. Ntabwo nzi ikiguhangayikishije, sinzi ikikubabaje igitondo cya none, sinzi uko byakugendekeye uyu munsi, ntabwo nzi uko urimo kureba, icyerekezo ufite ni ikihe, ariko nje kukubwira ngo komera. Hari uwabanje kugutekerereza arangije aravuga ngo baho. Rero uyu munsi nje kukubwira ngo komera, humura, ihangane mu byo unyuramo byose, Uwiteka arabizi. Ntabwo bimutunguye, twe nk'abana b'abantu tujya dutungurwa, ariko Imana yacu ntabwo yigeze itungurwa no kubaho kwawe wabayeho kubera umugambi w'Imana. Ntabwo ari impanuka, bwo atari impanuka rero, ihangane, Imana iri kumwe nawe kandi bizatungana rwose. Igihe tutazi, Imana irakizi kandi izagutunguza ineza yayo. Yesu nashimwe cyane. Reka rero muri uyu mwanya nkubwire ngo wowe urushye uremerewe, ngwino wegere Kristo arakuruhura. Ese waba uruhijwe n'iki? Niki kikuruhije igitondo cya none, umunsi wa none, mu bihe byose murimo? Niki kikuruhije? Nje kukubwira ngo wowe urushye mu buryo butandukanye, mu buryo ubu cyangwa ubundi umuntu atazi, wowe urabizi. Ese uruhijwe niki? Ibaze mu mutima wawe ngo niki kikuruhije, niki kiguhangayikishije, niki wumva kiremereye umutima wawe? Nje kukubwira ngo wowe urushye, wowe urushye, birashoboka kurushye. Banza wigenzure urebe ngo ariko buriya ndushye hehe, nduhijwe n'iki kwanza? Reba inguni zawe zose, reba inguni z'umutima, reba impande zose, n'iki kikuruhije? Banza uharebe, hanyuma numara kuhabona uze wongere nkubwire ngo komera, kuko ijambo ry'Imana riratubwira muri Matayo 11:28 ngo yewe urushye uremerewe, ngwino usange ndakuruhura. Ese waruzi umuntu wasanga akakuruhura? Ntabwo ari mwene wanyu, ntabwo ari umuvandimwe wawe. Abangabo bose Imana ibacishamo kugira ngo dufashanye. Ushobora kuncamo nkagufasha, nanjye ikaba yakunyuramo nkagufasha, ariko mbere na mbere banza usanga umwami Yesu, banza umwemerere kugira ngo akuruhure. Niwe waruhura umutima wawe mbere yuko n'uwo muvandimwe aza kugira ngo agufashe, ese ako aguhereze icyo urya, guhe icyo wambara, gucumbikire. Mbese muri za nguni zawe zose uremereyemo, sinzi ahakuremereye, niba ari ubuzima wumva warambiwe, sinzi ahakuremereye, niba ari wowe n'umugabo wawe, sinzi ahakuremereye, niba ari umugore wawe, sinzi ahakuremereye, niba ari abavandimwe bawe, ntabwo nzi. Nawe checkinga mu nguni zawe, nanjye ndacekinga mu zanjye. Mbese ndagenzura, ningenzura nawe ukagenzura, uramenya aho urushye. Hanyuma numenya aho urushye, aha ngaho aba ariho utunga urutoki, ubwire umwami Yesu, umwami Yesu ndarushye. Burya ikintu kitwica ni ukutavugisha ukuri, ukarenzaho kandi mu mutima hameze nabi. Ntabwo wabwira umuntu gutyo, ushobora kumubwira, ushobora no kutamubwira, ariko iyo wegereye umwami Yesu, we uragenda ukamubwira byose. Nitukajye tugira diplomasi mu kubwira Imana, oya ngo uvuge ngo ahanga ibingibi se, mbese ukahakagira ibyo wisigariza? Ese urabyisigariza? Birakunda. Ese urabyisigariza ngo bikumarire iki? Urabikoresha iki ko ntacyo uri ubikoresha? Birakomeza bikuvunura umutima w'ubusa, wibaza aho uri butabarirwe, wibaza uri ugiye gusanga ngo umubwire ngo nabara ndengera hano? Oya, uwo mwanya ujya gutakamba upfukamira umuntu, genda upfukamira Imana, bwira Imana uti Imana nabara, Imana ndengera, bwiza Imana ukuri, ikikuremereye ni iki? Ni uburwayi? Bibwira Imana, vuga openly, vuga n'akanwa kawe, bwira Imana uti Imana erega dere ndwaye aha n'aha n'aha, erega dere ndababara aha n'aha n'aha, erega mwami dere ahangaha dere bimereye bitya, dere basohoye no mu nzu. Bwiza Imana ukuri, yibwire n'amagambo yawe, witegereze ko hari umuntu uri buze ngo arakuvugira imbere y'Imana. Twese twigererayo,
Imana ihabwe icyubahiro kuko wa mwenda wari ukingirije ahera hahera ngo watanyutsemo kabiri kugira ngo nge nawe twigerereye kugira ngo buri muntu wese yigerereye hatagira uvuga ngo hanjyeho hari ni kure sinageye hakeneye indege hari hakeneye imodoka sinagerayo hari yase mama naho abakomeye naho abakire jyeho sinageye reka da ijambo ry'Imana tubwira ngo umwenda watanyutsemo kabiri kugira ngo umuto n'umukuru umusaza n'umukecuru umva buri muntu wese agereyo adakeneye transport hari transport dukeneye se bakundwa na transport dukeneye icyo dukeneye ni iki ni ukwemerera Kristo ahanyuma akakugirira neza nubwo uruti Yesu dere ibyanjye dere ko bimeze nabigenje nya naciye aha nagerageje aha ariko byaranze ijambo ry'Imana tubwira ngo nabaza ndagutabara mwereke ibiruhije biri imbere utamenye sibyo hanyuma niba yaratubwiye wowe ntabazi icyo usabwa ni ukuvuga ni ugutabaza niba rero warabwiwe gutabaza wijya kure wishakisha oya ngwino mutabaze mwiherereye mutabaze uri ahariho hose yega niba ugenda gutya mu muhanda erega niba waba wicaye mu nzu yawe erega niba waba uri mu buriri usinziriye ukicura ukumva uri muzima Girimana ati mana ndagushima mana ndagushima nubwo bimeze bitya nubwo mbona hari ibinduhije mana yanjye ariko ndagushimira urukundo rwawe nubwo mbona hari ibabaje umutima wanjye ariko ndagushimira kuko igihe cy'Imana nikigera izakunezeze igihe cy'Imana nikigera izagutunguza urukundo rwawe rero bwima ati mana ndagushimiye ahugejeje ukora ariko dari bikimbabaje nibi dari bindaje ijoro nibi dari kinduhije umukibubuzije umutima wanjye gusinzira niki kivuge mu mazina wihishira umutima wawe urashize urara wicaye umugore akumereye nabi umugabo akumereye nabi bwira Imana uti Imana dari kinduhije niki kandi gimbere y'Imana uyibwiza ukuri hanyuma n'uyimara kuyibwiza ukuri utabeshya Imana iragikora ikibazo nuko tujye imbere y'Imana tukavuga ibitari byo ukabeshyira umuntu ukajya imbere y'Imana ko utari ko mana uyu mugabo wampaye dore uko ameze narerere ibyo byose uvuga rero ntago ariko bimeze Imana irabona ibindi ahari niwe utumye bimera bityo umugabo akajya hari akakurega akarega umugore nyamara imbere y'Imana Imana irabona umugabo ari wowe kibazo cyangwa se umugore niwe kibazo rero ndagira ngo ubwire ngo jya imbere y'Imana n'umutima wawe ukeye n'umutima uvuga ukuri kuko ngo ababiri yo barwana umwe abayigiza nkana Yesu nashimwe cyane ese wowe waba urimo kurwana n'iki n'iki kiremereye umutima wawe n'iki kikubujije gusinzira niba hari ikintu kikubujije gusinzira mukundwa byemere yuko gihari hanyuma ugitwara imbere y'Imana nago uzagitwara mu rukiko ngo bikunde nago uzagiumva amategeko azakora ibyo amategeko ariko nago bizabivuye mu mutima wawe ariko nabonye Imana iruhura umutima nabonye Imana igirira neza umuntu yagiye imbere yakayitura umutima Imana iguha amasezerano Imana ivugana nawe Imana irakubwira ngo humura mwana wanjye nubwo byagenze bitya sinze baguhemukiye sinze bikuraza ijoro ariko nigira ngo ubwire njyewe nabonye Imana ikiza umutima Imana ikiza umutima Imana igakiza umubiri Imana igakiza ubugingo ukazabaho iteka ryose rero emerera Imana ikuyobore emerera Imana yibwira ibikuruhije yibwire kuki ari gudutinya kubwira Imana yibwiza ukuri n'ukuri numva ni Imana ni umubyeyi mwiza udahemuka ni umubyeyi utarobanura ku butoni ni umubyeyi utareba ngo uyu arakize uyu ngo arakenye ni umubyeyi utareba ngo uyu ni umukecuru cyangwa ni umusaza ni umubyeyi umva utarobanura abana wavuga ngo se noneho ko hari abakomeka abana boroheje ntabwo abantu bose baba bakire ngo bishoboke ntabwo abantu bose baba bakine ngo bishoboke oya hagomba kuba hari abandi bafasha abandi ariko wavuga ute se jyewe ko mburara kandi hari abakire ese imyitwarire yawe ni iyihe ese imigendere yawe ni iyihe wowe bibaza Imana wibaza abantu wikwitotombere abantu wigira ishyari ku bantu uvuge ngo se kanaka kubera icyo ameze ari kanaka kubera iki niki kikuruhije waba uruhijwe n'ishyari rekura ishyari mu mutima wawe waba uruhijwe no guca inyuma uwo mwashakanye birekeraho bireke waba uruhijwe no guhemuka wahemukiye mugenzi wawe ariko mu mutima wawe bikaba birimo warananiwe gusaba imbabazi tera urutambwe usaba imbabazi gusaba imbabazi ntacyo bitwaye bakundwa iyo usabye imbabazi ye baba we umutima wawe urabohoka umutima wawe ukagubwa neza umutima wawe ukumva urakeye rero tera urutambwe usaba imbabazi uwo wahemukiye uwagiriye nabi ibyo byose biri umutima wawe birubyiganiramo
nitangiye gusenga ka kantu karazanga ariko wagize urya ariko wabigenje urya nyamara na pardon wavuze nyamara na sorry nago wavuze ngariko mbabarira ariko ni warabwiye imana yawe umutima wawe kubera iki gukomanga kuki mu mutima wawe bikirimo tera rutambwe vugana n'imana yawe yisaba imbabazi hanyuma nawe ufati ya mbere ukorera imana ugendane n'imana mu byukora byose mu byuvuga byose gendana n'imana imana iragukunda imana ikwitaho imana irakuzi imana izibyawe byose erega naho wabihisha imana ikibishaka n'ubusabane bwawe nayo ngwino usabane n'imana yihereza umwanya vugana n'imana tega amatwi umva ikimana ikubwira hanyuma ugende ugubwe neza rero amahoro y'imana abane namwe ikikuruhije ndakubwira ngo kirekure kirekurira imana kuko n'umuntu ntacyo uzakimariraho kizakomeza kikurushye kugeza igihe uzapfira rero rekura ibidafite akamaro rekura ibyo bikuruhije byereka imana hanyuma wundi ubeho mu buzima bwiza mu buzima butunganye bukiranutse reka rero dusenga imana yacu kuko ari nyembabazi kuko ari yo byose ye tuyihamagaye irumva data ndagushimiye muhaye icyubahiro kuko uri imana yumva gusenga uri imana yacu waratubwiye ngo natwe turabawe rero mwami ubwo turabawe twabyemeye n'abandi bene data hirya no hino babyemeye bagirire neza mana ibibaruhije urabizi bibagoyira urabizi bibananije umutima urabizi bibabuza gusinzira urabizi data genda ubikoreho kora ku mutima w'uwo mubyeyi kora ku mutima w'uwo mupapa kora ku mutima w'uwo mukobwa n'umuhungu data bagutakambira uko bukeye ko bwije ibibaruhije urabizi ngeho nabyo namenya mwami erega nabo bashaka kumenyaho bike akaba yanavuga ngo ikinduhije n'ikingiki iki gikoretse byaha bitunganye oya ariko igikenewe n'ikimana nuko bakwiyegurira nuko bakumenya nuko bakwizera nuko baguhindura uwa mbere mu buzima bwabo hanyuma ukagendana nawo data nkuhaye icyubahiro utunganye bidatunganye mana ubigisha inzira nziza kugira ngo barusheho kukumvira no kugena nko kubishaka kora ibitangaza mwami mu buzima bwacu kugira ngo mwami imitima yacu yongere irusheho kukwiringira abacitse intege bagaruke mwami bongere biringira imana ikomeye nyabyo batongera gusubira inyuma ukundi muhaye icyubahiro gukora imana yumva gusenga none n'iteka ryose kandi imitima yacu izahora ikwiringira mana kuko watubereye inkora mutima izina ryawe nirihabwe icyubahiro umwuka wera komeza gukorana natwe uvugane natwe utwigishe utubwire icyo gukora mu gihe nk'iki ngiki tuguhaye icyubahiro data kumva gusenga ni mu izina rya Yesu yadusenga tuba twiringiye kubyumvise amen amen shalom shalom bakundwa mwavuganaga na Gorete Evangelist kuri Mumuriza GB Ministries nk'uko musanzwe mudukurikira mujye mudukurikira mukore subscribe mumenyeshe n'abandi kugira ngo twese dusangire iri humure Yesu nashimwe cyane sangiza abandi babwira inkuru nziza kugira ngo twese dufatanye guhumuriza imitima yabera ku isi hose shalom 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 shalom.